Itangazo rwose mbabwire, inshuti bavandimwe, mufata ku ngufu, ugasanga bakumanuye Mageragere uzira gufata ku ngufu. Igitsina cyarabonetse rwose, gisigaye kigura make, na 500 urakibona, n'1000 n'icy'ubu. Niko, hari abapfakazi hanze aha ngaha. Ntabwo soni ngewe kuvuga ngo ubeho rwose, soni waraye ntabwo wanyemeza. Ngewe namaze gusesera muri aya matayi. Ndayibaza. Namaze kuguseseramo ni izina ry'Imana, nubwo nasigarana kuka. Ibintu binini binanirwa vuba, nibyo. Ubwo namucanga ngewe soni byo kumwira Kandi ngo ntabwo byo kumwira ngo afite amabuno manini, ngewe ibyo birandeba, nagucanga amabuno nkayatigisa, ariko uzi ngo ndoroshye ngewe. Ngo ibintu Mu kanya binini. Nidusoza turajyana, ubwo ndi budahita nkubona. Urajyana he? Niko numva ushaka Aho gupinga. bikorerwa. Ariko soni ko numva ushaka gupinga, buriya ntabwo nakubiza. Aho undi icyo ushaka ngewe. gupinga ya ku mugani wawe. Ntabwo nakubiza Undi icyo ushaka ngewe. kumupinga. Ne? Nimba arazi no kunyaza kuko byo kuza gucumita, ariko naza. Ikibazo cyawe nawe ni kimwe, uzi style imwe, niba wabyiza dog style simbizi. Rega ni nyinshi. Bakunda kinyuma da. Niyo yonyine uzi kuko Kandi uri munini. Ngo abantu banini ni imwe baba bazi, wenda ngo nawe ndi ya naturel. Nibaza n'ingarama mani. Ngo na naturel. Ingarama. Yabwiwe n'iki ko muzi Ngo ingarama? bayita ngarama. Uzi ni uzi ingarama, uzi My dear, ni na nyinshi byandi yarya kandi zo yavuze. zikorerwa nyine umuntu nyine. Bana nsuje abana b'iwacu ba mu nkambi bita Ngarama Nyabiheke. Ndumva Sonia rero ngo nawe yikorera ngarama. Hari abapeti b'iwacu kempo, inkambi ya Nyabiheke, Ngarama, so ndabasuje cyane. Ayiga data. Ngarama rero nguyu, uzajya iwacu Nyabiheke, abana b'iwacu bagutunganye, Ni like bagutengeneze. Ase yaka. Na Nyagatare habayo ngarama. Reba niba Ngarama. wiyoroshye mani, tujye kwishakira uwundi. Oya, Sonia nubwo afite taille nziza, ariko Sonia ashobora kuba ataryoshye. Ntago nanjye nkurikije Uvuga, uburyo urumva uri ubivuga. sérieux. Sonia, uzabanza unsamuzeho, banze ngo Kandi usamure. yakwemereye nawe, kandi cya kibazo cyo kubipa kigiye kugaragara. Nta kibazo cyo kubipa. Ndahita mbaha amakuru. Ikibazo Ndahita mbabwira ukuntu byose. muri iyi minsi nta nubwo ndi kudema. Sinakubwiye. Soni, njye mbere nabonaga umukobwa kwa Ese kuntu undi ngo basi nariho uzandebe. Kwa kuntu umukobwa Arifite mwana. Kwa kuntu umukobwa atambuka, ugasanga agakariso kicoye nk'ahano inyuma, naramubonaga nkahita nshyukwa. Ariko ubu ureba igihe nakoreye kuri Sonia ntikarahagurukana. Yaga cyangwa Ariko impamvu Ase warebye mwana? Reka Niba nta reka kibazo. ndebe. Reba. Hano kiriho. Soni waturebeye undi ki? Impamvu hari umubebe tumaranye iminsi Nyine bita uwo Florence. mubebe se yayitwaye, yakuroze yakuroze. Yazayicaye se. Buriya iyo maze iminsi ndi gukora cyane, reba Asoni, karagenda kakaba warebye kuri uwo agahinja. mwana. Ariko uzarebe umugabo ubana n'umugore babana buri Ushobora munsi. gukomeza tukicara ahantu umuntu akakujyana muri mood, ugasanga birapfuye, kandi njye sinishoboye. Soni yava imbabazi. Abo se ndabona barafite cyangwa ariko se ndebe bashyira. Kandi njye buriya Umugore man. buriya Umugore nanakubatiriza hano njye. Ariko isaza niko impeta ubundi wa mungani. Ese si ngiyi? Twe dusohoka tukana abantu bashatse impeta, nimba muzimira, nimba Afite umugore. Nuwo baba nuwo kwitiza. Nese erega. Nuwo ndi kwitiza. Mwarongwanye nyine koco bya bindi. Ntabwo ari koco, ntabwo ari koco. Ntabwo ari Mwakoze koco. ubukwe Metero murasezerana. wambaye. Impeta se, impeta ya mbere ni ku mutima. Soni. Ah, mama yakara mama. Ndabeshye rata Soni bakunzi b'urusa. ko nanjye Impeta ya mbere ni ku mutima. ko nta Soni, mugore ngira, waretse tuwe tukazakora ubukwe Kandi ukaba madame. Ufite mwararanye nimba yayiciye se nimba. Oya, uriya ni uwo kugura bisanzwe. Rwa mbere utama imboro ntago. Uriya ni uwo kugura bisanzwe, ugura ku kiro. Mugura angahe se kandi? Eh? Mugura angahe? Oya, biterwa. None se ubu nawe wenda wasanga ugurisha, ariko ugurisha bwije. None se Ariko ntabwo Kigali ugurisha. Wasanga ugurisha, ariko We ugurisha ntabwo bwije. ugurisha. Akareka. Nta butike ufite? Nta kareka, nta butike ngira. Ariko muri minsi ngo bamwe bajya kujya kwa zifunze. Aho ngo ufite aka business gatoya. Yego nyine, ntabwo ari butike. Uriya mukobwa ubura Ntabwo ari business se butike. ko mufite imari idahomba? Ngo wumvishe business Imari ya idahomba, yaka. eh? Erega hari ukuntu ngo basigaye bavuga babicishe hirya, ngo wowe ngo ntabwo ugurisha, gusigaye ubyita business. Sonesha shazambara ukansamuza koko. Oya, None umuvuna ametse ashobora kuba naryoshye. Yakashaye kuba yarayikunda, nanjye ndi kubona nta vibe afite. Soni, Soni ni Imbaraga izina zarashize. Kuguseseramo biranaguye. Ndahiro. Ufite amaguru afatanye gutya. Ahubwo imbaraga zawe Kuguseseramo zarashize. biragoye. Ntabwo byoroshye. Ayo. Abantu nk'aba rero banini gutya. Hari n'igihe umuseseramo ntiwagere Erega neza. Nta cyasoni, imbaraga Hari n'igihe umuseseramo ntiwagere neza. Zimaze no kugishiramo. Ari mbere igihe wabaga gifite vibe, kigahagarara, kikerekana ko nawe ubu ngubu wapi, ni ukwicara, nta kuzamura ukuguru ngo yereke akamwa nase aka noneho ndakugarukiye. Hanyereka iki se? Cyakora sha Sonia Aho ushaka nkwereka icyo. Cyakora abagabo murarya so ninde usesera hano? Batubwiye ngo tujye twambara ibintu birebire, ariko ntanarengereye ubundi. Eh? Twambara ibijya ku birenge, ahubwo sinzi mwana. Uko afande yavuze ngo mujye mwambara ibintu birebire. Wagize ubwoba. Bya bitenge nyine. Ese. Twambara ibitenge. Noneho wagize ubwoba. Mujye mwambara amakanzu maremare. Wagize ubwoba. Kabiriya nabyo rero. Yakubwiye ngo iki? Biriya Ngo baraje bahombe. Hari n'uwo bafunze. Ibaze gufunga uzize ikariso yawe wiguriye. Mwa bakobwa mwe, cyakora mugabanye nanone, mwari mukabije. Ntigamushyuka. Kumasura mukajya kumasura, ugasanga umukobwa akuyemo ikariso neza neza imbere y'abantu ku karubanda ku manywa. Maze Byafane Kabera ndamushyigikiye rwose, mwari mukabije, mwari mumaze kurengera. Gukabya ko hari mini wenda sinzi, ariko wenda tuzabyambara nyine. Byafane ndamushyigikiye rwose, mwari ndebera nk'ibi ubu si ugutera abantu umushyukwe koko. Wanditse. Wenda akamudu gatangiye kuza, yaka ndakubona gatangiye kaje. Arangiye agiye kucyerekana. Ari titire ari kwitwaza, akagenda Yerekana azamura igiki. gake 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 gake. Nerekana igiki? Ariko ni igiki? Igitubanyi, igitubabazi. Ikitubanyi, ikitubabazi, ikiduhuza. Kumbasi nkuba. Ko hari n'abasaza nkura ba musaza nawe nta kinyabupfura yari afite. Nsengiyumva ngo kinkope ntayo mfite. Igikize. Gusa yikopeshaga igiki? Ni Igitunguru, igitoki. igitoki, Ni igitoki. Ikirayi. N'intuba ma n'intuba. Ngo kinkope ntayo mfite. Abizi neza ko ariyo. Umuntu w'umusaza ungana kuriya agatinyuka ngo kinkope ntayo mfite. Of course, none si byo, wenda bwa yaravuze ati Yaraninjiye. Yewe sha, noneho reka. Yararangiye. Ntabwo. Oya, ni inkorora bisanzwe bitewe n'aka kavura kaguye ejo Noneho umenya bundi. Yarinjira nyawe none. Ndi muzima. Urwaye amasinezi. Ndi muzima, njyewe nta sida ndwaye, ndi umweru nka Kandi ngo kamwe. Yakamwana ashoka Kizimbabwe. Ngo akunda Umva, bango. ngo niyo waba umeze ute, Akunda ntabwo ashobora ngo ntabwo ajya yishyura, ntabwo ajya arira mu ishusho. Oya, iyo uyu mukobwa rwose nsanze ayifite, afite prudence, Oya, aba ari ntabwo sawa. ugikoresha. Ariko njyewe Ah, ntabwo ugikoresha, wibeshya Sonia. Yayifite akabishyiramo ingufu, ndayikoresha. Kigura bitatu. Yayifite Wajya uyikoresha. ndakora pe. Yaravuze ngo Ariko n'abakobwa b'iki gihe, ikintu basigaye mbakundira, basigaye barabaye abasirimu. Umukobwa kugenda n'agasaka mikiwe rwose, ukajya kuri botike akagura prudence, azi ko agiye gusura chéri, iba nta kibazo rwose, nta soni bakigira. Abakobwa basigaye bazitwaza nibaje kugusura kuri ghetto, ko sometime bavuga ati hari igihe ndi busange ntazo afite, akanyura kuri botike akazihaha rwose akazizana. Kandi ngo wowe ngo niyo yaba ameze ati ntushobora gukoresha prudence ngo nturangize. Eh? Wavuze se? Iyo nakoresha Kubeshyira se? prudence ubwo ninda kurangiza, Eh. ariko niyo nanyweye icupa, Rero ugomba kuza ugafata. iyo nakubise karike. Umva, ngo ubusanzwe ngo ugira ngo iminota 2 Ngiye wakoresha prudence yambaye ngo ugira 3 n'amasegonda gutya. Yewe, iyo nanyweye karike ndakora rwose n'isaha nayimara, ariko iyo nanyweye ebyiri, noneho nkakorera aho nkamanuka Kizimbabwe, sha ni bipe, ni kakandi kabuko. Noneho wajya wemera kubipa? Oya, njye ntabwo mbipa. Urumva Byibuze arabipa se. kubera ko urumva Ni iyo bip. wambaye ishashi nibwo utinda. Ugomba kuza ugafata umuti, ukajya urongora umuntu akayumva koko. Ukayimuhata, my dear. Neza. Akavuga Soni. ati yo. Itandukaniro Ngo ry'ishashi iryoha. Ishashi. Iraryoha. N'iyo Kizimbabwe ya Yakamwana ni irihe? Ubu njye bibaye niyo mpamvu abantu Oh. babana Ah, kugira wijya mu bantu babana, mubaje itandukaniro Oya, ry'ishashi itandukaniro ry'ishashi n'iyo Kizimbabwe ya Yakamwana. Inyama ku nyama, sibyo? Wareba bombo iri mu ishashi, njye nguha urugero, ukayirya no nta shashi iriho, ni ikihe kikuryohera? None nta nicyo cyo nkubashije nsubiza. Oya, bunyama bwo bunyama iraryoha, Kizimbabwe Nkurikije iraryoha, iyo nguyu ariko uretse uzimbwiye, kwirinda gusa, bombo mu ishashi nta byo n'utakwifuza nibyo kumanuka utanakunyunyuza. Kizimbabwe. Ariko njye nkubajije hagati ya Kizimbabwe n'iyo shashi, umugani wa sole ni kondomu, Ye, umugani wa kondomu. Kondomu. Yakamwana. Tubivuge mu Sibyo? zina, ntabwo ari ishashi, kondomu. kondomu. Dance. Umugani wa Prudence. Yakamwana, so bitandukaniye hehe? Nuko iyo nta shashi, iyo nta kondomu. Biba ari bon, niko nyine ni inyama uba wumva ari fresh, ariko hajije nyine urabyakira. Niyo mpamvu biba byiza ku muntu ufite amazi nyine, uba ufitemo n'ubu nyine haba hanyerera. Ureba ya kamana. Ako se umuntu barangira no kuba Abanyarwanda uragiye kunywa, agiye gufata ku ngufu. Kamwana zatangiye kuza. Cyakora abagabo Have, have. Abagabo murya neza. Uri Koko. kurengera. Cya Imana ikunda abagabo, urabona ibiryo byose yaturemye. Yemereye kuguha ariko. Oh. Ca numva hari ukama ndagucanga, ndakuvangavanga. Urihangana se? Zanjye Imana. Urabanza ushyiremo akarikereza. Soni utamunywerera icyo, urabona wamuvamo. Soni utamukutiyemo kagore, urabona wamucika. Ikintu Wo rero buriya yaka ntabwo yanagukubita. Sonia Ahubwo. yaje hano, aje kukureba. Afasa ajye unywa United Gin. United. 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 Kinywaji Gin. safi yawe. Kinywaji safi. Aya Wow. muri kwamamaza mbese. No, niko keza nyine, ari kuvuga man niko kameze. Oya. Abashu. Gatuma umuntu akora. Ntago Cyangwa se mwe nikosora ko irimo agatangawizi nyine ituma nyine like imba ihaguruka nyine, ndavuga inkoresho, urumva? Yaka aze kubikubwira mu gikari, uzi ko Oya. uzi kwamamaza wa advertisement wa kintu. Can you imagine? Oh, uraga kwamamaza ko ni ibintu Uri bikorwa. kuneza boss wa muntu watagira ngo harayo twakenyereyeho. Ikosora na United. Ahubwo Gin, kinywaji ikosora safi. United. Wane. Ukasava ariko ka Uzi United. ubivanze ukuntu umva ni umuti wa Ndasuhuza cyane. n'umushoferi wacu bita Fabrice, niwe muntu ukunda United mu buzima, ariko akanywa iyo yaparitse. None Urabona wamenye kunywa uri gutwaye muri iki gihe ni ikibazo gikomeye. Na Muyango. Nawe ujya ukanywa ka United? Mu buzima. Noneho ndayikunda. Ngo umugore wanyweye liqueur ngo ntago agira. Ahubwo ugira ubushyuhe mbese utayifite hafi. So Mana yanjye, ntabwo ryarema. Umugore wanyweye liqueur ngo ntago agira ubwo bushyuhe, maybe urabugira ko njya numva ngo ariko ngo ntago ndabyita kudiribura cyangwa ni agasharinga, ni agatanga amazi muri make, nta mava yakanda abeshye. Nyine ubwo udashye. Ndabeshye. Bakunze zakubeshya. Ujya Ubwo n'ubundi biterwa. ubusanzwe udafite amavangingo. Ahubwo wanyweye Nk'umuntu Primus. ukubeshya ngo njye kwa Primus kugira ngo ngire Primus gute. Ngo ni ukugira ngo yiyongere abe menshi. Abakubeshye. Ntabwo aba Primus aguhaye amazi amazi ya nyayo. araboneka. Ariko Buriya amavangingo ntabwo ahumura nabi, nta nubwo asa nabi. Mujye mutandukanya ibintu mwabana mwe. Azana ikizinga se. Ariko Uzagura Primus cyangwa none se nkabunga umuntu uvuga ngo umuntu amazi ye, mureke umunyaze bize naturel. Nakakubeshye ngo njye kwa Naturel by'umwimerere. Primus. Abashu abajama banjye cyangwa abapapa ntibakajya babeshya abaturage bitabyara ngo njye nawe Primus ngo Y'umwimerere. ntabwo nabishobora. Y'umwimerere, naturel, amazi y'umwimerere. Erega ubugabo si ubutumbe, hari igihe Soni yaba angana gutya atari umwe, nta niyo nta nayo. Yego. Siko Baba. nirega ni Ibaze se. Oya. Ntabwo Sonia umuti. Sonia Kuko nzi ko nawe wenda kangwe nk'urugero, nanjye nafata umuti ariko mukagenda neza. Marega ntimukajye mwumva Erega. ko mujye kwiheba. Kuvuga ikintu siko kuba ugifite. Can you imagine? My friend, njye rwose meze neza. Akanamara kudusuzumira. Ntibisaba kuba ngo Oya, Sonia kuva yanyemereye. Ubugabo si ubutumbi, Imana. Ubutaha Hari igihe tuzagaruka. ushobora kuba angana gutya nta nayo. Tuzagaruka ku Rusaro TV mbatangira ubuhamya, mbabwira ati Sonia namwumvishe gutya, aryoshye gutya, aryoshye mu buhe buryo ameze. Ku butaha tuzagaruka ku Rusaro TV mbahereza ubuhamya nyabwo uburyo Sonia namwumvishe. Nanjye Sonia azantangira ubuhamya b'abakobwa bavuga ati ngo ntabwo mbasha, ngo ntabwo ngerageza. Tuzagaruka ku Rusaro TV ebana tubaha amakuru nyayo ari kuri Sonia. Ikibazo cyawe nawe yakamwana wa mugani, niba anagira nayo mavangingo ko numva ngo bisa ntabwo ari iminota 2 ngo uyabone. Ubundi nawe se tuzabwirwa n'iki? Ibyo bizaterwa. Sonia azagira ibyo amvugaho, nawe nzagira ibyo mvuga. Kubera aba ari nini hari ikintu zidakora se. Sonia ko numva atorokera. Sonia noneho burya wowe rimwe na rimwe ujya ubyikorera. Oya, nese yabagiye ko zirahari, ntabwo najya kubyikwa kandi se nese. Cyangwa uragenda ukarambarara nk'abandi bose. Ariko ubyikorera uri kumwe n'umuntu? Of course, nyine nkoresha inkoresho y'umuntu. Iyo udakoresha iy'umuntu ukoresha iyihe? Nyine ndabireka, none se nkubeshye? Uraza komosha, ndumva ushobora kuba uryoshya ibintu. Burya uranabyikorera, ntabwo ari ngombwa ngo nirirwe mpatana mpangane. Aho kugira ngo nyine mbone byagucanze nabyikora, ariko nanjye nkumva ko nduhutse. Reka twongere dushake amafaranga, tubanze dutumikire abadutumye. So uramutse ushaka. Ndavuze imideri, uramutse ushaka amasaro. Njyewe icyo nashaka kubwira abantu, nshaka kubwira abatipe abangaba bafata ku ngufu, ugasanga bamanuye Mageragere. Ebana cyarabonetse rwose, gisigaye kigura make. Na Sone yaba. Icyasenye isa 1000, Ayo. 2000. Mara Ebana. nturya nabi cyokora. Igitsina cyarabonetse rwose, urajya gufata ku ngufu n'indaya ziri hanze aha. Itangazo rwose mbabwire, inshuti bavandimwe mufata ku ngufu, ugasanga bakumanuye Mageragere uzira gufata ku ngufu. Igitsina cyarabonetse rwose, gisigaye kigura make, na 500 urakibona, n'1000 n'icy'ubu. Niko, hari abapfakazi hanze aha ngaha batagira abagabo, hari abakobwa babyariye iwabo babuze abagabo, hari abakecuru rwose bigira inkumi Amafaranga ari baba bakeneye ababapfubura. Mwa bantu mwe mujya gufata ku ngufu muzira iki koko? Kuki tuba cyabonetse ko gisigaye kigura make? Noneho ndagagaye. Mwagiye Mwaba. mugura Ariko isoko. Soni. Bijyana ko na Niba hari iza 500, wowe uhagaze angahe? My friend, ibyo ntabwo mbizi ngiye sinzi. Uhagaze angahe? Yewe. $500. $500. Yeah. Dolari, $500, 500 Umuntu dolari. aba ari kubaka inzu se cyangwa aba ari kugura imodoka? Ukabireka. Ubwo nimba wumva washyuka byakora, jya ugenda ukubita umwana ufunguye cyangwa ushyire muri firigo, my dear. $500 amasaha angahe? Senyisa. Catégorie zingahe? Sonia, ko numva ahenzera? Shaka. Udafite amadolari 500 Utagira ntacyo amahirwe. mwavugana. Ni Ariko amahirwe Sonia, nyine. ikintu Ibintu byose byaruriye mani, byose ikintu byarahenze. nashaka kubaza. Nabwo nabyo Ubuto mwarazamuye. bwahenze, byose byahenze, imiceri, ibirayi. Sonia, ikintu My dear. Noneho n'ibyo ngibyo mwarazamuye. Ndashaka kubwira abakobwa mukura None se, namwe mwaba Aya akamwumvisha akantu avuze, ibintu byarahenze, nawe yarazamuye, namwe mwarazamuye. Ese mva ari Yarazamuye. nabikaze. Abakobwa mukura koko, ugasanga umukobwa uramusohokanye, kandi nk'uyu Sonia, wenda tubyo niba nko kamusiteri, yaba yakubonyeho amafaranga agatangira agafata Hennessy. Of course. None Urumva, agafata utari inzoga umujyame, zihenze. ugomba kwicara hamwe. Nawe rero waba uri inzanga, Yamara no gushira akaguca, niba wari ufite amafaranga menshi akazamuka make, agahita agucika. Ukabyibuka ari uko nta kintu usigaranye, kandi ubwo uri gutanga amafaranga, wenda uri Amaze umugabo, kubona bijyanye. uri umugabo ufite abana mu rugo, nta gikoma cy'abana wasize mu rugo, nta kawunga iri mu rugo, nta bishyimbo, nta ki. Warangiza ukajya kugurira Sonia Hennessy y'100, na ukajya kumugurira iki? Cyarangiza ashake. Inkoko iriho ikirungo, urumva, kandi iwawe abana bawe nta n'igikoma wasize mu rugo. Ariko buriya Mwa ni bagabo mwe mwafungutse mu mutwe koko, ukajya kwirenza izo nkoko Ukuntu uri kurakaza kandi iwawe abana bawe bari kurya Reba inkoko. ukuntu uri kurakaza Sonia. Ariko rwose nawe tuba Namwe dukeneye kurya. namwe mujye mugira imbabazi. Bararira. Nk'iyo ukuye umugabo ayo mafaranga yose Ariko bite? koko, uzi ko afite abana mu rugo bakeneye kubaho? Oya, gabanya. Uzi ko afite abana bakeneye kubaho? Gabanya, nanjye mfite abo ndi guteganyiriza, mba bavana ibyaho ngaho. Izo mano uri kumuha, ndabona ababaye. Nandi kugira abagabo inama, abagabo by'umwihariko Rata bafite nimujye muba bafite muza ingo. Abashuti bakarangire neza bebe. Abagabo bafite ingo rwose, mugerageze mwihane, mwe kwishinga aba ba Sonia rwose. Musenya ingo z'abandi. Koko Soni, mwagiye mugira nk'imwe. Usanga rwarasenyutse, n'ubundi usigaje kuba rwagiye. Mwagiye ngo mubakarangire. Kandi ngo Karangire nyine. ngo abantu nka ba Sonia batanga neza. Abagabo rero nabagiraga inama, baramugerageze Burya baba mwisubireho. bamfata neza ko iwanyu nataba bakantura ibibazo, umwana ngo nkwi, undi ngo nkwi, umugore nawe abagore batazi kwiyitaho. Umugore nyine bamushaka yisiga akamakeup asa neza, akagera mu rugo akamubwira: "Mu bagore nimwe mu byitera." Umugabo azagushaka usa neza, ufite ya mico, wambaye akajipo kawe cyangwa nk'agapantaro, usigaye wambara ibitenge, ibibere ryabaye gutya, ntikibuka n'isutiya, unuka imyotsi. Ese ko ndeba None ni gute uwo mugabo Yakandebera ko Sonia yambaye isuti. Wese ko nawe wambaye. Ko nta sutiye wambaye. Yahe? Ko nawe Afite wambaye. yahe? Profite litakatire. Ayo ni amagi. Udaprofite. Ayo ni amagi. Njye ntabwo mfite ibere i Remera wanjye, ntabwo uri kundeba, ntabwo mfite ibere i Remera. Niyo ni amagi, ni amapapayi. Ni So turi amatunda. kugana ku musozo, reka tubanze dutumikire abadutumye. Exactly, uramutse ushaka amasaro meza yo mu bwoko bwinshi butandukanye, ari ayo kwambara mu ijosi, ku kuboko, ku maguru, uramutse ufite ubukwe ushaka kwambara ya masaro bambara akabera abageni koko bambaye, yakaba ubona ya masaro bambara banike ari n'umushanana, bikenye na ya myenda Imikenyero. y'imikenyero. So ushobora kuduhamagara kuri 078 640. 92 29, 078 6 40 92 29, tukakugezaho ayo masaro. Mfollowinga please, Imana Sona rimwe, TikTok, Instagram. Dore kandi ndamamaza, nawe ukamamaza. Yego sha. Mwamubonye. Reba ni ukuri. Mwe.